Abanyamateka bavuga ko mu myaka y'1800 Ubuyapani bwari igihugu gikomeye bwe bwarambutse inyanja yabo y'Abayapani maze bagera mu Bushinwa za Koreya bari bariyo ndetse ntibagize n'ubute banagera mu Burusiya. Ubuyapani cyari ikindi gihugu kifuza kuba nk'umugabane. Ibi byatumye mu ntambara z'isi Ubuyapani bufata uruhande. Birashoboka ko Abayapani bafashe uruhande rutari rwiza kuko mu ntambara ya kabiri y'isi ku itariki ya 6 n'itariki ya 9 z'ukwezi kwa 8 1945 ibihugu byiyunze byarimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza n'abandi barashe ibisasu ku mijyi ibiri y'Abayapani, Hiroshima na Nagasaki. I Hiroshima habarwa abantu bagera ku 190,000 bapfuye, mu gihe cyo Nagasaki habarwa basaga 126,000. Muri rusange muri za 1945 Ubuyapani bwari itongo. Nyuma y'intambara y'isi Abayapani bafashe umwanzuro wo koreza abana babo kujya kurahura ubwenge ku mugabane w'i Burayi, bagarutse bubaka Ubuyapani. Ubu ni igihugu gitinywa, igihugu cyasubiranye. Reka tuve muri ibyo bya politike n'ibindi tujye mu mupira w'amaguru. Ni bake bazi igihugu cyitwa Arabia Saudite, ariko burya 2002 cyari mu gikombe cy'isi cyabereye muri Koreya n'Ubuyapani. Arabia Saudite yari mu itsinda A ryarimo Budage, Republic of Iran ndetse na Cameroon. Arabia Saudite yavuye muri iki gikombe itsinzwe imikino yombi idatsinze igitego. Yari ifite umwenda w'ibitego 12. Umukino ubanza Arabia Saudite yakiniye mu gikombe cy'isi yinyagiwe n'Ubudage ibitego 8 ku busa. Nyuma y'imyaka 16 Arabia Saudite yongeye kubona itike yo kujya mu gikombe cy'isi kuri ubu mu Burusiya izaba iri mu itsinda rya mbere ririmo Irigwe, Misiri ndetse n'Uburusiya bazakina ku mukino ufungura ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 6 2018 ku isaha 12 z'amasaha i Kigali. Ibi byose Arabia Saudite yarabibonye igihe igihunga cy'uko ibyabayeho mu myaka 16 ishize byakongera, maze iki gihugu cyoheza abakinnyi kujya kwitoza ku mugabane w'i Burayi. Abakinnyi 9 bazabagize ikipe ya Arabia Saudite mu gikombe cy'isi berekeje mu makipe nka Villarreal, Leganes na Levante mu cyiciro cya mbere cya Espagne, mu gihe cyo mu cyiciro cya kabiri bagiye muri Sporting Gijon, Numancia, Rayo Vallecano na Real Valladolid. Hari icyizere ko Arabia Saudite izaba ari inyamaswa iryana kubera ubuhanga bazabakuye ku mugabane w'i Burayi. Kohereza abana hanze mu mashuri yahari y'i Burayi, abana b'abanyarwanda bahawe amahirwe byashoboka babigeraho, kandi tukaba twabona umunyarwanda ukina ku rwego ruri professionnel nk'ibihugu nka bya Nigeria cyangwa Cote d'Ivoire bifite abakinnyi bakina ku rwego ruri professionnel tuzi. Ese kuki umubyeyi nonaha afata umwana we akamwishyura kujya kwiga muri Amerika, kujya kwiga management, kujya kwiga science, kujya kwiga? Ni nk'ibyo ngibyo. Ariko muri sport tugira ubwo bushake, ariko iyo agiyeyo bareba impano umwana afite na performance ye. Tugaruke iwacu. Nyuma y'u Rwanda ruvuye mu gikombe cy'isi cy'abatanye imyaka 17, ikiragano cyakurikiyeho nticyahiriwe nka bakuru babo. Gusa mu 2012 mu makiri 2023 Richard Tardy yari yaturanyije harimo Nkinzigabo Fiston, Rwigema Yves na Neza Anderson. Aba bagaragaye mu mukino w'amajonjora yo gushaka itike yo kujya mu gikombe cya Afurika cyari kuzabera muri Maroc 2013, bakiniyemo na Botswana. Mu mukino ubanza muri Botswana, u Rwanda rwari rwatsinzwe igitego kimwe ku busiga Boron kuri kufra yo ku munota 92 i Kigali. Soma na Patrick yaboneje umupira mu rucundura. Iyi kipe yasezerewe kuri penalty 7 kuri 6. Gusa bagiye muri Mexique bari bafunguye imiryango, aho none abashaka amakipe y'abakinnyi bari batangiye gutekereza n'i Kigali. Hanyuma ya under 20 aho nari captain, ba mbere yuko ubundi mba captain nabanje guca mu isonga. Nyuma y'umwisonga nibwo naje kuba selectione kuba najya hanze kuba nakwiga umupira njye na bagenzi banjye aribo Rwigema Yves ndetse na Nkinzigabo Fiston. Hanyuma nibwo umutoza Richard Tardy icyo gihe watozaga ikipe y'igihugu yatangije 20 nibwo yabashe kutugira icyizere araduhamagara tuza gufatanya na bagenzi bacu kugira ngo dukine izo matches zari zihari icyo gihe. Muri Kanama 2013 ishyamba ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ryasinyanye amasezerano y'ubufatanye n'iryo muri Espagne. Iry'u Rwanda yari ruhagarariwe na Ntagungira Celestin Abega, naho Espagne na Angel Maria Viral. Bidatinze nibwo haje igitekerezo ko Abanyarwanda bagiye kujya i Burayi, aho bazobereye mu gukina umupira. Maze abakinnyi batatu ba mbere baturanyijwe yari Neza Anderson,
Nkinzingabo Fisto na Rwigema Yves berekeza muri Espagne. Uwo mushinga wo guhohereza abana kujya mu mashuri yo hanze twabigezemo uruhare uretse ko cyari gikorwa cya Ferwafa na Minispoc ariko natwe twabigezemo uruhare ko icyo gihe niho nari nabikoze nkiyobora isonga mboneraho n'umwanya wo kugira ngo dukore icyo gikorwa kandi twaje kubikora birakunda. Aba bakinnyi batatu bekeje muri Espagne baba ubuzima bwo kwiga bisanzwe bigaga imibare n'indimi nyuma bagakina nk'intego nyamukuru iyo bakuye mu rw'imisozi igihumbi. Igitekerezo cyo kujya muri Espagne uburyo cyaje ndibuka turi mu isonga kije nari ndi mu isonga ariko amaze no gukina ikipe y'abatangije imyaka 17 nibwo haje abamanajeri guturuka hanze iki gihe bavuganye na federasiyo iki gihe yari yowe na Nagungira Celestin bavugana yuko batangiza proje yuko bajya bohereza abana hanze kugira ngo mu myaka iri imbere u Rwanda zari rufite abaprofesiyoneli babasha guhangana n'andi makipe ku rwego rw'isi. Iki gihe rero nibwo bashakaga umumediateri umwe bashaka umwataka umwe n'umudefanseri umwe rero icyo gihe bahereye muri iyo kipe y'abatangije imyaka 17 ariyo yacu yari icyo gihe baravuga ati reka bafate umumediateri umwe n'umwataka n'umudefanseri. Iki gihe rero nibwo habayeho gutoranywa gutyo iki gihe rero njye nibwo natoranywa nk'umumediateri badutwara muri Espagne kwiga umupira. Ubundi twakinaga muri akademi yari akademi y'umuntu ku giti cye ariko ifitanye ubufatanye na Valence. Iyo akademi yitwaga Refa mu magambo ahinnye mu magambo arambuye yari Royal European Football Academy. Ni ukuvuga ko yari akademi igenda ikusanya abana bo mu bihugu bitandukanye za Asia, Europe harimo ba Espanyol natwe b'Abanyafurika bakabashyira baba bana baba bataragize amahirwe yo kuba selekisiyoni mu akademi akomeye ariko mu by'ukuri bafite tara. Uwo mu perezida we nyiri akademi yabahurizaga hamwe kugira ngo ejo imyaka ingahe cyangwa igihe runaka bazabona ama ekipe abafashe kugira ngo nabo baba professionnels. Navuga ko yari akademi nziza kuko hari icyo hari urwego yadukuye hari n'urwo yatugejejeho kuko kugira ngo duhamagarwe mu ikipe batangije mu mwaka 2020 nuko umutoza Richard Tardieu yafashe umwanya araza aradusura aho twabaga muri Espagne araza areba urwego rwacu kumikinira areba entrenement zacu areba ama match abona ko hari urwego tumaze kugeraho. Navuga ko byari ibintu byiza kuko hari urwego rumwe rwadukuye bidushyira no kurundi navuga ko byari ibintu byiza cyane. Bari muri Espagne neza Nkinzingabo na Rwigema bahamagaye kabiri mu ikipe y'igihugu yatangiye imyaka 20 harimo nk'umukino wa gishuti wahuje n'u Burundi kimwe na Sudani aho bashakaga itike y'igikombe cya Afurika. Muri Mutarama 2014 Ntagungira Celestin Abega yatsinzwe amatora asimburwa na Nzamwita Vincent de Gaulle. Numvise ko umuyobozi wariho yaje guhinduka wamusimbuye yaratandukanye ngo habayeho impinduka kandi ibyo ni ibisanzwe. Nyuma y'amezi ane atowe ni muri Gicurasi 2014 uyu muyobozi mushya wa Ferwafa yagiriye urugendo rw'akazi Burayi bivugwa ko agomba gusura abana b'Abanyarwanda bakinaga mu Bufaransa n'aba batatu bari muri Espagne. Nyuma y'umwaka babakiniwe muri Espagne mu nkuru ya Kigali Today yo ku itariki ya 22 Ukuboza 2014 bibazaga ni irihezo ry'abakinnyi batatu batanzwe miliyoni 52 ngo bigereho muri Valence. Mbere yo kuvuga ku byabatanzwe ariko uwakwibaza icy'umwaka wari uhindiye kuri aba bakinnyi nicyo cyaba ari ingenzi kuko bagiye gutera imbere kuminuza muri ruhago. Ese umwaka wari uhagije ngo tubabone muri La Liga bacacara umupira na ba Lionel Messi cyangwa se ba Cristiano? Ku giti cyanjye navuga ko mbere na mbere hari experience yindi byampaye kubasha gutinyuka nkumva ko najya mu ikipe ikinamo abantu bo muri Europe nkakina ama match mikari na za academy za Real za Valence za Villarreal no kuvuga na ama academy amwe akomeye ku isi tuzi azamukiramo abana benshi muri iki gihe aribo ba professionnel turi mu televiziyo akomeye no kuvuga hari icyo byanyongere imbere na mbere byanyongere confiance kandi kindi no mu n'imikinire yange arazamutse. Muri ya nkuru ya Kigali Today wari umuvugizi wa Ferwafa Hakizimana Musa yakanye ko ntawuzi uko abakinnyi batatu bagiye muri Espagne. Iyi
yaba yaramarenga ku buzima bw'Ivalence buri kugenda ku musozo. Neza wavunitse ukurikiranwa n'umuganga wa Ferwafa yaje guhura n'umuyobozi wa Ferwafa mu muhanda amucira amarenga ko bari hafi kugaruka mu rwababyaye. Uburyo yasubitswe ubundi twagiye federasiyo iyobowe na Bega. Nyuma tuza kugaruka ubuyobozi bwa federasiyo bwarahindutse. Sinzi neza niba hatarabayeho wenda ikintu cy'ahandova cyo kugira ngo proje yacu ibe yakomeza, ariko twebwe uburyo twabibwiye ko ubushobozi bwari buhari icyo gihe twishyurwa kugira ngo tujye muri Espagne busa nk'aho bwabaye ikibazo. Nubwo buryo twabibwiyemo ni ukuvuga ngo abana twarabaturanije ari beza bajyayo, ntabwo twanze gukomeza kubafasha kuko amafaranga yo kubafasha yarahari. Ariko navuga ko urwego rwabo imikinire yabo itabashije kugera kure cyane. Oya, not at all. Oya sibyo. I think tekereza ko ibyo byose ari bihuha, sinumva naho byaba byaraturutse. But with the progress the boys show, it looks like that on the second year they was going to start having opportunities. Impinduka abahungu berekanaga byagaragaraga ko mu mwaka wa kabiri bafite amahirwe yo gukina Iburayi iyo iyi gahunda iza gukomeza. Ndabyumva imbogamizi zajemo, ariko yari amahirwe yo gukina Iburayi. With such a program, it was a big opportunity just for us to play in Europe. Ikibazo cyaje kubaho nuko Ferwafa yaje kuvuga yuko ndavuga kuri manda ya De Gaulle umushinga ntabwo waje gukomeza, kuko bahise bavuga bati ntabwo ariyo priorité ni kizaba izindi, uriya mushinga ntabwo waje muri priorité ya manda ya De Gaulle. Dukoze analyse rero twasanze mu by'ukuri nta system ngira ngo yubatse ya Ferwafa ituma abantu bakomeza kugenda uko bagakwiye gukomeza kugenda. Ni ukuvuga ngo system rega tubivuge mu by'amahanga ko ntakundi bavuga iri established ituma haba continuity cyangwa ibintu gukomeza uko bigakwiye kumera. Mwamwe n'umuyobozi wa Ferwafa ndabasobanurira impamvu bihagaze yewe mu buryo. Nango yigeze duhamagara ngo duhurize hamwe ngo bidusobanure neza kugira ngo tubashe kubyakira, kuko urumva bari bamaze kutwizeza ko gahunda ikomeje, bagumya batubwira ko gahunda igihari. Gusa uko igihe cyagendaga twabonaga nta gisubizo bari kuduha. Ariko nyuma njye nibwo najyaga kwivuza icyo gihe, ko nari mfite icyo gihe nabwo imvune nari mvanye muri Espagne. Iki gihe nibwo nahuye nawe tubiganiraho gake, ntiyabimbwira ariko asa nk'umbwiza ukuri, ahubwo asa nk'uncira amarenga ko ubushobozi icyo bwari bari ubu ngubu butagihari, ko gahunda yo kujya muri Espagne itagikomeje. Numvise ko habaye amatora, umuyobozi mushya asaba ko umushinga uhagarara. Nta mpamvu nyakuri twamenye ivuye muri Ferwafa impamvu byahagaze. Nta kindi twari gukomeza gukora. Uko niko mbyumva n'abakinnyi niko babyumvaga. Ikibazo cyari amafaranga, ariko iyo siyo mpamvu nyayo. Niko mbibona ngendeye ku biganiro twagiranye mbere, nta mpamvu nyayo bampaye. Mbona ari ikibazo cya mikoro. Without having an official answer, what we understand was the financial aspect. Nguko uko inzozi zo kuba abanyamuga zayoyotse. Nkinzigabo Fisto na Rwigema Yves basubiye muri APR FC yabareze mu mwaka wa mbere. Umwanya wo gukinura bura. Ese uyu mushinga wari ngombwa wo kujya Iburayi? Munyandamutsa Augustin wari mu isonga ubwo abakinnyi bajyaga Iburayi, akaba kandi yari n'umuyobozi wa SEC. Hari icyo bita exposure, muri ati kohereza abana hanze mu mashuri yahari y'Iburayi. Birajyana na, reka dufate muri rusange nka education. Iyo turebye uburezi, ese kuki umubyeyi nonaha afata umwana we akamwishyura kujya kwiga muri Amerika, kujya kwiga management, kujya kwiga science, kujya kwiga ni nk'ibyo ngibyo. Umuntu dushaka kuvuga ngo dukeneye abantu bize itangazamakuru kuri uru rwego, cyangwa abantu bize ubuvuzi kuri uru rwego, cyangwa abantu bize ubundi bafite ubundi bumenyi, tukabohereza muri za kaminuza hirya no hino bakiga bakagaruka. Ariko muri siporo tugira ubwo bushake, ariko iyo agiyeyo bareba impano umwana afite na performance ye.
ku buryo nta gitangaza cyaba kirimo ni n'inzira nziza yo ku muntu ya yabona abakinnyi beza cyane tubishyure bakagenda mu murari y'amashuri yabo babakinnyi beza kubera yuko hanga nta amasantre meza de formation tujya nta amashuri meza dufite hanga navuga yuko nta amashuri dufite ya football twebwe nta shuri dufite rya football hari rero bafite amashuri ya football niyo mpamvu iyo gahunda yabayeho kandi binakomeje byaba byiza cyane bagarutse Kigali byavuzwe ko neza yifuzwaga na Yesi Kigali birangira sinya muri Police FC aho mu mwaka we wa mbere yagize imvune yasize agomba kumara umwaka adakina turabyakira turavuga ati reka tuze dukomeze ama equipe hano mu Rwanda Imana idufashe tuzongera tujye mu bihugu byo hanze ije kandi no mu makreba aho bagarukiye wabonye ko aho bakinnye ntabwo bageze ku rwego wavuga ko ruri hejuru cyane mu gihe yari yitezwe nyuma ya 2013 ubwo abahungu bagega muri Espagne byarukumva abanyarwanda muri La Liga nkuko umunyakenya Michael Runga ari kubicibe gacika muri Girona ahubwo inkuru yavuzwe cyane mu 2016-2017 ni Rwigema Yves wavuye muri APR agasinya muri mukeba Lyon Sport ese aba bahungu babaye batangiye kurota gukinira za champions cyane zikomeye burayi ku bwanjye projet gitangira bakibitubwira narabyishimiye ariko nakumya nsenga Imana mvuga ati nibiba koko nzabishima Imana cyane ako byaje kurangira koko bibaye nduka ngena na kigerayo ni ibintu aho gumyaga ntekereza cyane niyumvisha uburyo ndi mu gihugu cya Espagne ariko nageze aho nyuma numva koko aho ndi nabikoreye kandi koko hari ubushobozi bambonyemo mu byukuri cyari ikintu cyiza twishimiye cyane na bagenzi banje kandi dufite n'intego yuko tugomba kukibyaza umusaruro koko na amahirwe amwe yaje atarigeze abaho na mbere numva nitwe byari bihereyeho ntawakwijijisha ku imyaka itatu ishize Nkizingabo Fiston neza Anderson na Rwigema Yves basubiye inyuma kuko Rwigema we Lyon Sport yamwirukanye yisanga muri Miroplast izamutse mu cyiciro cya kabiri sinzi niba azakomeza kumanuka ariko muri physique ni kitwa shite libre nihereyeho wenda sinavugira bagenzi banje ariko nkurikije nabo icyo gihe ubwo nabonaga performance bari bafite nabonaga ko bitabishe mu mutwe ariko wenda nyuma nibwo nakomeje kumva ba performinga ariko navuga ko na ntango byatwishe sindumuhanga mu mitekerereze ya muntu gusa ukurikiye Rwigema Yves ku mbuga z'inkoranyambaga wahita ubona ko kongera kugaruka mu opera imbere mu gihugu byamusigiye guhungabana aho icyo yanditse cyose ku mbuga nkoranyambaga biba biri mu rurimi yakagombye kuba avuga icy'Espanyol mukuri yananiwe kwakira ibyamusize navuga ko nangara kutakira ku buzima buhendetse kuko mbere bakitukibimenya ko tunabibona ko gahunda ko kwitagihari nibwo byasaga nkaho tutabyumvisha neza ariko nyuma abantu baratuganirizaga bakatubwira ko ushobora kongera gukora cyane ukaba wakongera kugira amahirwe yo kujya hanze nubwo nyuma bitakomeje ariko yari gahunda yari nziza kugira ngo abana tubafashe kugira ngo bagire umwuga w'umupira w'amaguru ku rwego mpuzamahanga ari abandi muteganya kohereza muri iyo gahunda cyangwa gahunda mwarayifunze ntabwo twayifunze ngira ngo icyo twankuraje muri iki gihe nuko bafite za academy na za training centers batyaza abana babo umwana ni nk'umugeni wiranga iyo hari za platforms twavugaga hakaba ari yamarushanwa ahuza abana abaskauti bakayakurikirana iyo hakirikara umwana baramubona bakavuga bati uriya mwana afite talent yes. bakamushima bakamubenguka bakamujyana ariko kuvuga ko federation igihugu kizafata umuntu kimujyane ntabwo ari kimwe no kujyana umuntu muri kaminuza runaka kandi nujya muri kaminuza runaka urabizi ko baravuga bati kugira ngo wige medicine ukwiriye kuba ufite amanota ya nayo kugira ngo wige ibintu binibi uze muri kaminuza yacu urasabwa kuba waratsinze amasomo ufite amanota ya nayo ntabwo niyo wabishaka umwana runaka umujyana muri kaminuza ikakubwira ngo twe twakira abameze batya no mu Rwanda kandi niko bigenda icyo rero cyo gukora ni uko abafite za academy bafashwe na za federation zibaho umurongo hakaba haya marushanwa abakinnyi bagakina bakiri bato amarushanwa menshi noneho abantu bakababona hakiri kare bakaba ababengutse bakaba
akaba basaba kujya muri za academy zabo icyo gihe none natwe tukabona duhera dutanga inkunga aho yabikenewe ikintu ngiye mbona cyakorwa nuko haba ubufatanye bwa federation n'ama equipe kugira ngo bakurikirane abakinnyi kuva umukinnyi akiri muto no gukomeza atera imbere burya yimukurikirana hari icyo nayo bimwereka kuko hari urwego shaka ko uva akajya no kurundi nibaza ko a federasiyo igomba kubidufashamo cyane kandi kindi hakabaho n'uburyo bwo kugira ngo bohereze abakinnyi hanze kuko nk'iyo gahunda yacu yari iriho wenda twari nango habaye uko yakomeza ariko nk'abagenzi banjye twabanaga iriya tujya tuvugana umunsi ku munsi usanga ubungu hari urwego rushimishije bari kugeraho ni ukuvuga ko habeho icyo kintu kandi habeho no kwihangana kuko nango akenshi yitegura proje hari igihe mwaka wa mbere cyangwa kabiri itagenda neza ariko iyo ubashije kwihangana ugakomeza ugategura mu myaka ibiri cyangwa itatu cyangwa ine ibintu bigenda neza kandi bikagera ku rwego wifuza neza Anderson Espagne biranze ubuzima bushya buraza kugenda gute ubuzima bushya ni ugukomeza nkakora cyane kurusha uko nanakoraga mbere kuko abongubu football kugenda itera imbere cyane cyane championnat hano mu Rwanda hari amateleviziyo atandukanye agenda yerekana imikino hari ibiganiro bitandukanye bigenda byerekana imikino ni ukuvuga ko ni ugukora cyane kugira ngo ndebe ko amahirwe yazongera akaza aho nabasha kujya ku mugabane w'i Burayi.